Yesu ashimwe, Yesu ahimbazwe cyane. Nje kubwira we muntu ufite ikibazo, umaze igihe kinini usenga cyane, umaze kinini wizera, umaze igihe kinini utakambira Imana ngo ugire ibintu gukorera, ariko ndakwinginga kugira ngo nawe ubwawe wigenzure, urebe nimba ibintu byose uri gusengera, uri kubisengera nawe uri mu murongo mwiza. Ndakwinginga kugira ngo usenge Imana uyinginze. Birashoboka yuko ubukene bw'abari bwose, ibibazo ari byose, uburwayi biki, ariko ndakwinginga kugira ngo wongere wegere Imana, winginge guciye bugufi, nawe ubwawe ubanze wigenzure, umenye impamvu itari kugusubiza. Nimba ari uri gusenga nta kwizera ufite mu mutima wawe, kwizera gusenga kudafite kwizera nta kintu kwaba kumaze. Ndakwinginga cyane, ndagutakambira cyane kugira ngo wongere kwizera kurusha uko wongera amasengesho, kuko tubizi neza yuko gusenga Imana ntabwo bisaba kwikebagura, nta bindi bitambo bisaba. Bisaba kuba ufite kwizera mu mutima wawe, uhamanya n'umutima wawe, uhamanya n'ibitekerezo byawe, uhamanya n'ibyifuzo byawe yuko ibyo uri gusenga ubyizeye mu izina rya Yesu. Haleluya! Imana ikomeze iganze mu buzima bwawe, Imana ikomeze kugira neza.